Twongeye kugaruka, nshuti bavandimwe Ko ku ishuri bavumbuye, ntutubwire. dusangiye kwiga ibintu bijyanye n'iby'ingo. Ko babimbuye, ntutubwire. Turabishimiye rero. Nk'uko ubushize twagiye tuganira, ariko hakaba hari abana b'abakobwa, abana ndetse nta nubwo bakiri abana, ahubwo uburyo umugore amaze kubyara, iyo umukobwa amaze kubyara ntabwo aba akiri umwana, ahubwo aba ari umugore. Niyo mpamvu rero namutumiye kugira ngo aze yumvise ibyiza by'icano, yumvise impanuro y'ababyeyi bagiye baca kuri iyi channel, bituma agira amatsiko menshi yo kugaruka kugira ngo agire icyo yavuga, agire icyo yabwira abanyamuryango kijyanye n'ibiganiro yumvise. Ubwo rero Aline, twongeye kugutumira, turishimye cyane kubera ko ugeze hano. Uko bigaragara twakwigishije uburyo ushobora kuba waca imyeyo, uburyo wafata umugabo neza. Wanicuzaga yuko wabimenye nyuma, wamenye guca imyeyo cyangwa se ubwiza bwo guca imyeyo nyuma. Nagira ngo rero nguhe akanya, aka kanya noneho ugire icyo waganiriza bagenzi bawe n'inshuti zawe baba bafite icyo kibazo, baba baragize ikibazo cy'uko bafata abagabo babo nk'uko batabishaka na nyuma yaho. Ntabwo navuga byinshi. Aline, kugira ikintu wabwira. Murakoze. Yego nibyo, iyi channel yaranyigishije pe, yaranyigishije kandi ndafata. Gusa icyambabaje ni uko nabimenye ninze nyine, n'ubundi ntagaruriro mfite. Nk'uko yabibabwiye, ndi umumama w'abana babiri. Mu by'ukuri nari mfite umugabo, ariko umugabo nkajya mbona nyine, namwe murabyumva iby'umugore n'umugabo, hari ibyo wenda baba batumvikana, ariko we natobure ngo abimbwire. Nanjye nyuma nibwo naje kumenya yuko wenda nshobora kuba mfite ikibazo runaka. OK, nkajya nkurikirana ibiganiro byanyu mugenda mukora. Mu by'ukuri shana ndabashimira cyane, kuko ubu ibyo maze kumenya, ndakeka hari byinshi maze kumenya. Ubu ngubu ngize amahirwe akagaruka nkongera nkamufatisha, nanjye ntabwo yakongera kuncika nk'uko yancitse akagenda. Aline, reka nkubaze akantu gatoya. Yego. Muri make uri umumama w'abana babiri, wabyaye abo bana, ariko ntabwo wari uzi gufata umugabo neza. Kwanza ni wowe, ntabwo numva ko atari ukuvuga ngo wari uzi gufata umugabo neza, ahubwo wowe nta n'ubyo, ntabwo wari umeze neza, siko? OK, njyewe sinari meze neza, kuko njyewe nakurikiye abagore bagenzi banjye, mwajya mbabaza se mwebwe bimeze gute mu ngo zanyu, baza kumpishurira ngo umugore wese utaraciye imyeyo, umugabo we aramuta akagenda, kandi ni bakenya babivuga. Urakoze cyane. Nza kwibaza se nanjye nicyo yaba yaranjijije nyine. Ibyo bintu nabyibajijeho biranatinda, ariko kuko n'ubundi nta garuriro nari mfite, ndagenda avuga ati ngomba kwiga kuko ndacyari mutonya, n'ejo nagira amahirwe nkabona undi. Yego, ni ukuvuga ngo hari ibintu uvuze numva ntabwo mbyumvise neza. Ni iyi channel Itara Official yabikwigishije, cyangwa se n'abo mama? Oya. Cyangwa ni se Itara Show. Itara Show niryo nakurikiye cyane, numva ewana mukisheho icyo kiganiro, nanjye nyitega amatwi, nkajya numva ni ibintu byiza. Kandi mu by'ukuri mwarakoze kunyigisha, ni nayo mpamvu nifuje ko twagirana ikiganiro nyine, yewana nkabashimira cyane. Mbashimiye cyane mbivanye ku mutima pe. Urakoze Numve yuko cyane. mwaramfashije cyane. Turishimye cyane kubera yuko inyigisho tuba tugenda dutanga, uko biri kose ntabwo zirimo gupfa ubusa, kuko nicyo kintu tubereyeho. Ni ukuvuga ngo rero muri makeya, nawe ukimara kumva uko baca imyeyo, ukimara kumva uko wafata umugabo we neza, ubibwiwe n'Itara Show, hari ikintu nawe uko biri kose byaguhinduyeho. Urumva muri cya gihe utaraca imyeyo n'iki gihe uciye imyeyo bimeze gute? Mbese mu mibonano y'umugore yawe, iyo ubonye nanjye n'umugabo, nubwo umugabo yaragiye, kuko biri kose ushobora kuba warabonanye n'undi. Urumva bimeze gute? Itandukaniro ni irihe? Tubwire natwe. Oya, itandukaniro rirahari. Yego. Burya iyo ubonanye n'umugabo ntagende burundu, ukabona arongera yaguhamagaye, ejo akongera akaguhamagara, ni ukuvuga ngo ubu ubwe hari icyo aba yarabonye agomba kugaruka gushaka nanone kuko yakikubonyeho. Ni ukuvuga ngo rero njyewe, kuko hari igihe namaraga n'ukwezi, amezi 2, umugabo wanjye tutari twabonana. Ni ibyo bintu nyine nanjye nkabyibazaho, ariko simbitindeho, nkavuga ati buriya wenda bavuye mu kazi ananiwe. Mbese nyine nkabifata nyine bisanzwe. Ariko ubu tuvugana nshobora guhura n'umugabo akambwira ati umeze neza, ejo Arabikubwira nkabo cyane arabimbwira. Ariko utaraca imyeyo? Ariko ntabigeze naraca imyeyo, kuko wenda sinavuga ngo nabonanye na benshi, ariko se n'umugabo wanjye yari kubimbwira, akambwira ngo meze neza, ngo mfite umugore mwiza. Mbese ni ukuvuga ngo nibwo yahise abikubwira. Nizere yuko utaraca imyeyo nta wundi yari Reka yarabikubwiye. da, nta wundi se, ko n'umugabo wanjye ntabyo yigeze ambwira. Nyine ibyo bintu nasanze guca imyeyo harimo irindi banga. Yego, harimo irindi banga. Ewana, guca imyeyo, ahubwo abakobwa batari babikora, nyabuna ewana mufungure iyi videwo muyirebe, mukoreshe, kuko harimo akantu ko guca umweyo. Yewana, nkababwiza ukuri, nimba ari channel yanyuze umutima wanjye numva wabohotse, ni iyi channel, kuko yaranshimishije pe. Bo, urakoze cyane, turishimye kandi turanezerewe kubera ko tuba dutanga amasomo kandi akagera kuri ba nyirayo. Ni ukuvuga ngo rero aya masomo yageze kwa nyirayo. Rero ikindi nagira ngo tuvugeho, nagira ngo hagati y'uko nahita ko ntabwo ugeze ucyumva, hagati yo kuba waraciye imyeyo utaranayica, uburyohe wabyumvise ute? Mbese tanga ubuhamya nawe uko wabyumvise, cyane cyane yuko baba bavuga yuko umugabo uburongoranyi n'umugore waciye imyeyo n'utaciye imyeyo atari kimwe, nta nubwo wanaryoha kimwe. Wowe kwawe, uretse abagabo babivuga, abagore mwebwe mubyumva mute? Oya sha, harimo itandukaniro. Nk'ubu nanjye uko nari meze mbere, ndabibona yuko atari ko biri, kuko ndabibona yuko yewana nanjye iyo ndi kugenda nshobora kuba mbyiyumvamo. Uburyohe, mwitubwire ku buryohe. Umva, umugore araryoherwa. Hari iriya myeyo nyine bavuga ngo ni imishino, yewana iyo wayikuruye fresh, umva, umugabo arayikubita ukumva ni fresh kabisa, ukarangiza ukumva uburyohe bwo kurangiza. Mana, abasisita batari babikora, yewana nabashishikariza kubikora, bagakurikira itarasho, ubundi tayari nibwo buzima. Aha Aline ati akimara kuyica nibwo yumvise uburyohe bw'imibonano. Rero ikintu tugutumye, turagusaba kugira ngo ujye uza hano udufashe uwo murimo, kuko ntabwo tubikora ubwacu, ntabwo turimo turakorana n'abari kugira ngo bidufashe binatwigishe, kandi namwe bizabibagirira akamaro. Murakoze cyane. Tuzajya tugenda tugaruka uko bukeye uko bwije kugira ngo Abanyarwanda twese tube Abanyarwanda buzuye. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Ciao, ciao.